nturabona umuntu mu kirori cyangwa muri anniversary cyangwa se mu bukwe uri kujya reba aho ibiryo binyuze ngo babimunyujije ngo yiwe ngo none se ngo hano ko batigeze ngo bahashira ngo hano ngo nago mwaha serivye kandi n'umuntu wanyibukije ko ntasuhuza yarakoze cyane kandi byo rwose ni igisebo cyane ni ibintu bitari bikwiye umuntu ngana nkanje ntabwo ari gusuzugura si no kubaga rwose murabizi ibintu byo gusuhuza muri video biratinda suko mutabizi ibingibi ngiye kuvuga nta nubwo mbarusha ubwenge murabizi suko mbarusha ubwenge ahubwo ni ukwibukiranya ibintu biba bidufitiye akamaro muri iyi video ndakubwira ibintu umuntu ufite imyaka 30 akwiye kuba azi cyangwa umuntu ufite imyaka 30 iyi video ntabwo ireba abafite imyaka 30 gusa ireba nabari munsi ya in fact uri munsi y'imyaka 30 nibwo wakwiga ibi bintu kurusha nyine ukazagera muri iyo myaka 30 warabi masterings ku myaka 30 ikintu ugomba guhagarika gukora ikintu udakwiye kongera gukora kiri gutuma ugaragara biri chip utagaragara nk'umuntu wiyubashye ni ukuvuga sibyo umuntu ufite imyaka 30 yakagombye kumenya ko kuvuga behind y'umuntu kuvuga umuntu nabi ni na bitanga isura mbi sibyo imagine kukubona umuntu ungana nkanje bari kumwica za hantu ngo wavuze gutya na gutya ibyo bintu keretse umwana wo muri primary cyangwa se za drama zo muri high school niho honyine tugomba kuba twarabisize niba ufite 30 ibi bintu ntibizakubeho ntuzagaragare mu gaco k'abanyamagambo niba ukiri muri group ivuga abantu behind ukwiriye kwiruka ukwiriye kubavamo ni bibi nawe biri kukugiraho ingaruka in fact uwo muri kuvuga nta nubwo ari we bigiriraho ingaruka wowe uri kubivuga ni wowe ufite ikibazo uri kugaragara biri chip uri kugaragara nk'umuntu rwose w'umuswa cyane iyo uri kuvuga undi muntu mwakagombye kuba muri kuvuga ibya business muri kuvuga ibyo mwakora ngo mwiteze imbere ariko muri guta amasaha abiri muri kuvuga kanaka icya kabiri ku myaka 30 wakagombye kubuzi neza style yawe hari nk'ipanariza mu mwaka runaka ukabibona ko yaje ari nziza sibyo wendi ishobora kuguha inspiration ariko ntugomba kwibagirwa ko style yawe ari imeze gutya ku muntu w'imyaka 30 nyina ziko wenda amakota mubera yakagombye kuba ziko amaherena manini mubera kasi ngombwa ngo ube old fashion cyangwa se ujye mu wenda ujye wambara ibintu bita bya cyera cyangwa se bitagezweho ariko nanone wijya muri fashion cyane ngo wumve ko ugomba byanze bikunze kwambara style wenda niba ngo hagezweho udu top na wanyagezweho udu crop top noneho tugeza aha ku buryo ibere munsi hano rigaragara kwa kundi twambaraga twebwe ibere rikagaragara ha hejuru sibyo noneho ubu ngubu abakobwa basigaye baryerekana hasi sibyo noneho ubwo se nine nkagenda nanjye ubwo kuko ngendana n'ibigezweho mise nshaka top ikase gutya ku buryo ibere rigaragarira hasi no. Urumva ntabwo ari uko mba suko mba ntazi ko bigezweho ariko I know my style sibyo nzi bimbera kandi nta nubwo nyambara style yanjye sinambara nabi sibyo so ugomba kumenya ni ibiki bikubera kurusha ibindi guhera kuri 18 kugera kuri 25 ugerageza ibintu byose nyine we explore ariko ku buryo 30 zizagusanga wamenye neza igikubera wamenye neza icyukunda ku buryo umuntu atazakubaza ngo ngese ngo nywa icyayi kirimo isukari cyangwa kitarimo isukari ukabanza ukarebera ku bandi ngo buriya bashizemo isukari ra cyangwa iki ugomba kumenya ko wowe wenda utanywa isukari sibyo ugomba kumenya ko unywa fanta citro ntabwo wakagombye kugenda ku by'abandi bantu bari gukora ku buryo gufata decision mbese bigaragara ko uri umuntu uyizi uzi gufata decision uzi mbese ugomba kuba wisobanukiwe
ugomba kumenya gusavinga amafaranga. Muri aka kanya niba uri umukobwa uri kundeba usutse udusuko twiza, sibyo? Usutse udusuko, ufite inzara zikoze neza, ntabwo ujya umara ukwezi utagiye muri salo gukoresha inzara, kandi uhasiga 10,000, iby'imisatsi uhasiga 30,000, sibyo? Nta kazi ufite, ariko ntujya ubura urukweto rwiza ku isoko, ariko uri kumbwira ngo wabuze amafaranga kuri konti yawe. Okay, birashoboka ko umuntu wese agira ya ntoze ya time nyine ari broke. Ushobora kuba broke ukaba wa muntu uri smart mu bintu uri gukora, sibyo? Niba wakoreshaga inzara zawe ku 10,000, tangira saving niyo yaba 70,000, sibyo? Ubisavinge noneho ugure verina, ahubwo utangire wige kwikorera inzara. Ukuzikora ni kugenda ubimenya, sibyo? Ukamenya kwikorera inzara mu rugo, ukamenya wenda kwisuka udusuko tworoheje ku buryo bitazajya bigustresa. Saba buji igihe uzaba wabonye nyine kuri konti yawe hariho akantu kagaragara, sibyo? Ariko reka target yacu be kugira konti savings, sibyo? Kuri 30,000 reka tugire nyine ubushake bwo kugira savings mu kugira akazi. Nabyo ndabizi ko ugiye kumbwira ngo akazi karabuze, ngo akazi tuzagakura he. Ndabizi ko mu Rwanda bitoroshye kugira akazi, ariko biterwa n'iki buriya? Kutagira akazi suko kabuze, ahubwo hari akazi dushaka muri mind yacu. Iyo ufite diplome, sibyo? Twebwe umva, iyo ufite diplome wa graduatinze muri university, iyo ufite diplome uba wumva ko byanze bikunze ugomba kwicara mu biro witeye aka makeup, uri guhumura umeze neza nyine ku buryo umuntu wese azajya avuga ngo uriya mukobwa nyine, urumva? Ntabwo ushaka gukora akazi kakwanduza. Abo twita ngo ntibagiye ku ishuri nibo bagiye kudukirana. Kubera iki? Bashobora nyine nta bwirasi bafite, kandi we kuri konti ye yabitseho 10,000 niyo byabijana, ariko we ntabwo ujya mu kirori wa mukobwa we, wa mugore we, wa mugabo we, kujya mu kirori utariye. Ujya kumbwira ngo mu kirori se ubundi ngo wajyayo ngo wariye ngo kandi bagiye ngo kandi baba bari bugabure ngo ibiryo. Yes, baba bari bugabure ibiryo, ariko nturabona umuntu mu kirori cyangwa muri anniversary cyangwa se mu bukwe uri kujya reba aho ibiryo binyuze ngo babimunyujije ngo yiwe ngo none se ngo hano ko batigeze ngo bahashira ngo hano ngo nago mwaha serivye ngo ahangaha ngo uyu murongo ngo mwawusimbutse. Ni wawe wigize shefu wo mu bukwe bw'abandi, urimo uravuga ngo hano ngo ntibaje, waje ushonje utangiye kurebuzwa, sibyo? Ubundi ni itegeko niba ushaka kugenda ukiyubaha mu bukwe, genda wariye snack, genda wariye mu nda hatarimo ubusa, urumva? Mu nda hatarimo icyuho, ugomba kugenda wariye ugafata isahani ukarya. Icyo gihe niba kunyuzaho ibiryo ntuzarekrama, uzinjoyinga ikirori kandi utanagaragaye nk'umuntu w'umuswa, utagaragaye nk'umuntu w'umuturage. Ndi kurya, urumva? Ukarenza urugero. Niba ufite imyaka 30 wakagombye kumenya ngo nahaze. Ubu ngubu ugiye kumbwira ngo ibyo ntago bibaho se nyine, ngo uratubeshyera ngo iyo ngo tumajije ngo iyo tuhaze ngo turekeraho, urumva? Ntago urajya ahantu wamajije kurya, cyangwa se bamajije kurya wariye wahaze bahise bazana keke, urumva? Urayireba ukavuga ati iriya keke ngomba kuyirya nshaka ahantu ndi buyishire, urumva? Ako kantu nawe niwumva uri kurya ko kurya udashonje, niwumva uri kurya warengeje urugero, uzamenye ko ubundi hari n'umupasiteri wavuze ngo ni icyaha, urumva? Kwanza ngo ni icyaha kurenza urugero, kurya ukarenza urugero. Ariko nanone kubirenza ibindi uzatekereze ko
ari ibintu bigayitse cyane. Urumva ibyo ni iby'abana nta nubwo ari iby'abantu b'imyaka 30, ibyo ngibyo waba ugomba kuba warabisigiye abana b'imyaka 6. Nibo barya akarya ntunamenye igihe yahagiye agakomeza akarya ku buryo ubibwirwa n'imisuzi. Urumva ku bintu byose, ibintu byose uzabona ku isi bigira urugero rwabyo. So kurya, yaba kurya ukarenza urugero ni bibi, yaba kwitera parfait ukarenza urugero, byose umva ibintu byose bigira aho bigomba kugarukira. Ni ukuvuga ngo niba witeye aga parfait keza kugira ngo uhumure, ntago bisaba ko wimenaho icupa ryose rya parfait. Ushobora kwitera utuntu tungahe dutatu ni natwo dutuma umuntu agenda nyine yumva, umuntu akamuhumura akanya gatoya, ubundi ukumva arongeye arahumuye. Ukumva nyine ako kantu kaza kagira kabura kongera kaza, umva niko kabiryoshye. Naho kuza mu cyumba cyangwa kugera muri ofisi, wenda habaye nk'inama winjiyemo, ni wowe bari guhumura wenyine, ni wowe bari kumva wenyine, ntago ukwari ugusirimuka. Wagize a little bit too much, wabigize too much today, birimo biratumara umwuka, ahubwo birimo biratubuza guhumeka. Mu bintu by'impumuro hari uguhumura nabi, hari umuntu uhumura nabi wenda nta borosa, ntiyakarabye, ntiyagize gute, impumuro zikihuza bigatuma ahumura nabi. Icyo ngicyo twarakirenze kuri Serine Horace Channel. Icyo twarakirenze, turoga, turaborosa, turaflossinga, nyine mu kanwa haba hameze neza, nyine turi fresh, sibyo? Icyo twakirenze tugiye kujya kuri yindi level, hari uguhumura noneho. Guhumura guys niyo goal noneho, umva, for the rest of my life nzahumura. Urumva guhumura yakagombye kuba goal. Sindi butange ingera, ariko hari abantu kabisa tuziranye bahumura. Niba ufite tanta cyangwa se wenda kuyegereza, wakagombye kumenya ibyo bintu. Okay, murakoze rero, nizere ko iyi video hari ikintu ibamariye. Reka nere kubamarira mega rero, mugire ibihe byiza kandi Imana ibahe umugisha. Bye bye.